Baridi Official nk'ibisanzwe. Noneho uyu munsi uzi akantu ngiye kukwereka? Ngiye kukwereka uburyo wafata screenshot y'ibintu byose wasearchinze biri kuri page runaka. Urabona tugiye gufata screenshot irazamo ibi bintu byose, sibyo? Urakanda hano hejuru, nurangiza ukore hano handitse share, nurangiza ukore aha handitse long screenshot, sibyo? Iyo umaze urabona ko twayifashe, warangiza ugahita ukora hano handitse ngo, ukagenda ukamanura gutya, sibyo? Uramanura neza gutya, gutya ukagumya ukamanura ukageza ahantu ushaka, sibyo? Iyi yose ni screenshot, iyi yose ni screenshot, iyi ngiyi. Noneho warangiza ugakora hano handitse OK, sibyo? Warangiza ugahita ukora save. Noneho urabona tuhite tujyamo hano tuyifungure, sibyo? Tujye muri download tuyifungure, turebe ukuntu iba imeze. Nkwibutsa kugumya gukora share ahantu hose hagiye hatandukanye, ni Ubaridi Official, ugakora subscribe, ugakora follow ku zindi mbuga zacu nkoranyambaga zose. Ngira ngo uri kubona ya screenshot yacu twafashe. Ibi ntabwo ari ibintu wafungura, dore ni ifoto do, ndakoraho ntibyemera. Copy image, ubwo rero nizere yuko ubaye utarakora subscribe waba uri mu bihombo.